Ah, Ese wowe ukunda gukimeza reka numva kijyamo. Meze bite mwana? Biracamo. Nacamo tu. None se ngo bimeze bite? Ari bito. Ngumva ngavuyeho ewana, ariko ijoro riba rikaze mwana. Usigaye ukora akazi k'ijoro se? Nkora k'ijoro nyine, ku manywa nkajya gushakisha nyine bya bikeri nyine tu. Ese hari ikintu nibaza? Wavuye mu kimotari ubona akazi k'ijoro? Yewe ya, nyine byose ndavanga nyine, nawe urabyumva abashoferi. Bagasikere tugenda ujya kugura akantu nyine. Tugenda ujya kugura akantu. Akantu nacyo nyine ngiye nzakagura, kandi n'ubu ngubu nahita nkujyana nyine nkajya kukunywa. None se za gahunda nayo nakubajije we bimeze bite? Dore za gahunda, dore ngiyi. Noneho se Matabaro yahindutse siporo ryari mana? Oya, nahise ni nakubwiraga mani. Niri? Niri. Ariko n'ubundi Niri rwose, ibintu byose bana ni ibi nakubwiraga kabisa. Niri. Niri pe. Ese wumvaga ari nk'iriya? Wumvaga ari nka yandi ya siporo se? Ya siporo meza nyine agezweho byatanze, ariko n'iri ngiri ndabona ntabirenze. Aya. Nashaka umuntu ndigurira akajya akajya mu Nyabugogo muhanda. nyine akaba ko yabonamo ibirayi by'abana hakenewe byarakaze. Oya, ariko nibyo. Ni rero nakubwiraga turi kuvugana, umbwira ngo iry'itanu, umbwira ngo igare rifite ibiro ibi, dore ntacyo n'ibiro byayo, dore wabiterura, bikomeye cyane. Oya, seka. Ngende na Serima. Oya, ntabwo nagiye. Urabizi ko Viyero ashinzwe umutekano. Oya. Ngende, oya niba oya wowe mbwiza ukuri. Oya mani, ntabwo igare riyibwe, ni ukuvuga ngo nari narariguze none ibintu hanze biba ntibimeze hanze nabi. bihe mu make nabi. Nyine nari nakubwira iry'itanu, ariko kubera ko uri umuntu wanjye nkamara iry'ibiri, hari icyo bitwaye? Riracyari rishyashya, dore n'amapine byose, dore amapine, dore amano aracyarimo, harimo n'umwuka mani, dore ntabwo ubibona. Harimo n'umwuka. Nanjye Nanjye ntabyihagira umwuka sigura ngahe none se? Ni sawa mani, ubwo nyine nyine wowe tuvugane. Twavugana mani. Turebe tuvugane turebe. Tuvugane kabisa. Umva, irareba inyuma, umva nko mu birometero 5 bireba inyuma. Iyo rotorokeri n'itandukanye buriya birenze n'iyikamyo. None se hari gushaka amafaranga ngenge guhera hasi nzamuka, nawe urambwira igitekerezo cyawe uko ubyumva. Naribi nyine tu. Ushakamo igihe. Shakamo iry'ibiri. Niba ari kujya kwiga. Reba reba. Sheki kabisa. Reka mubwire rero, ubwo 2500. Iby'amadolari se? Iby'amadolari wenda nahita mva kunoza kuroba mu bwonko nkahita None se ntegura. Tuvugana navugaga mu Cyongereza cyangwa navugaga mu Kinyarwanda? Avuganye mu Kinyarwanda, njye nzi yuko amaye None se ari njye rero kuvuga 2500 ukajyana iby'amadolari. Aha hose turi ni muri Amerika cyangwa ni mu Rwanda? Ni mu Rwanda, ariko amafaranga y'amadolari aha. Mbese hakorera amadolari? Amadolari arakora. Mu bayafite njye ntabwo ndimo rero. Wowe mbwira, ese wowe urumva bimeze bite? Ni ukuvuga rero wenda kuko uri umuntu wanjye, reka nkureho nka veri, wenda bibika, hari icyo bitwaye? Kuko nanjye mani ayo bavomesha se veni ijerekani, noneho ibyo ntabwo kereka ari veni y'amadolari. Okay, reka njye nkubwire, ndaguha 2255.995.92. Oya, ni agahunda ugira. Oya, si ibyo bintu numva bishoboka. God have mercy upon us. Rirakaje se? Noneho Noneho irampamagare tugiye. Turayitwarira ubu, ariko reka mubwire nanone kubera ukuntu nyine uri murigira rero wowe. God have mercy upon us. Ariko kubera ibibazo nyine biba biriho ndabijyana ahandi, hariya ku kayumbu barayagura. Hano ntabwo naburamo wenda 90 abantu, ahomba 10.